wasezeranije Sara umwana w'umuhungu nukuri mwami warabikoze Haleluya ngiye gushima Imana kuko uyu mwanya none kugira ngo tuganire nanone ku ijambo ry'Imana, ku buhanuzi bw'Imana, kuko ubuhanuzi bwose buturuka ku Mana. Muri kumwe na Pastor Dr Gakwaya Emmanuel, kandi turasangira ku ijambo riri muri Yesaya igice cya 40 umurongo wa 8. Aravuga ngo ubwatsi buraraba uburabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Imana yacu rizahoraho iteka ryose. Amen. Hano turacyavuga ku ijambo ry'Imana, ukuntu ijambo ry'Imana ngo iririndisha inkoni rwose mpaka ikarisohoza. Hano rero turabona ko duhereye ku murongo wa 6 wasoma umurongo wa 6 ukageza kuri umurongo wa 8, turabona ko abantu bagereranywa n'ubwatsi cyangwa uburabyo, uko butakaza ubuzima bwabo, uko butakaza kubaho kwabwo, mbese bukuma, bugatakara, bugahunguka. Ubwatsi buraraba uburabyo bugahunguka. Ubwo ni ubuzima bw'abantu nuko bumeze, n'ubw'igihe gitoyi, ni kimwe n'ubw'uburabyo cyangwa ubwatsi. Uzarebe akazuba kavuyeho buraraba, noneho ikikurikiraho ni ukuvuga n'uburabyo bugahunguka. Kuko uburabyo ni ukuvuga ngo igihe iki n'iki cyo gukura k'umuntu ikigera abagezemo cyo kugaragaza n'imirimo. Ni ukuvuga rero icyo gihe icyo ari cyo cyose abantu ko bapfa, abantu barapfa, ariko ijambo ry'Imana rihoraho iteka ryose. Ijambo ry'Imana rero ni iryo kwizerwa. Ntabwo wakwizera abantu, ntabwo wakwizera ibintu, ahubwo wakwizera Imana, ukizera ijambo ryayo, kuko abantu bo barapfa, bameze nk'ubwatsi buraba, bameze nk'uburabyo buhunguka. Ariko ijambo ry'Imana, icyo Imana yavuze ugishingiyeho, iryo ngiryo, kugendera ku ijambo ry'Imana, uba ufite ikintu gikomeye, uba ugendeye ushingiye ku rutare. Ukwizera kwawe uba ugushingiye ku Uwiteka, mbese uba uhamye. Haleluya. Ijambo ry'Imana rero ni iryo kwizera. Ibyo abantu benshi bakwibwira birahinduka, niyo baba ari benshi birabahindukirana, ariko ijambo ry'Imana ntirijya rihinduka. Ibyo abantu rero bavuga niyo baba benshi ntibabifataho nk'ukuri kudakuka. Oya, ukuri kudakuka ni ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni rizima, ntirihinduka. Icyo Imana yavuze no kugikora izagikora. Ariko abantu barahinduka ku magambo, kuko Imana niyo yonyine ivuga ijambo kandi rigasohora. Iry'Imana yavuze cyose, icyo Imana yakuvuzeho cyose kizasohora. Uzakibona n'amaso yawe, ukiboneshe amaso yawe. Ijambo Imana yakuvuzeho uzaribona, rizasohora. Haleluya. Ijambo ry'Imana rero riduha ibisubizo ku bibazo byacu tugenda tugira muri ubu buzima, biduha ibisubizo ku bibazo ndetse n'ibyifuzo byacu byose, kuko ijambo ry'Imana riruzuye ubwaryo, riruzuye. Ntabwo rero dukwiye kujya twishingikiriza ku babyeyi bacu, ku nshuti zacu, ku bantu, ku baba bangana kose, mwaba muri mu itorero, mwaba muri ahandi mwahurira. Ntabwo ari ukuvuga ngo icyo abantu benshi bavuze urakurikira icyo ngicyo, kuko byo bishobora guhinduka. Ikidahinduka ni icyo Imana yakuvuzeho. Ikidahinduka ni icyo Imana yavuze kandi kiri mu ijambo ryayo. Nawe ushobora kwisomera ukavuga uti iki kintu Imana yakivuze, wanasenga uvuga ko yakikuvuzeho kugira ngo igisohoze. Iyo yakikuvuzeho ari Imana yakivuze, icyo ngicyo kizasohora. Uwiteka rero abane natwe kandi atugirire neza, tujye tumenya icyo Imana yavuze, he kugira utubeshya ngo Imana yavuze iki kandi ari ibyo yitekerereje cyangwa ari ibyo yibwiye bindi bitari mu bushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana buri muri Bibiliya, buri mu byanditswe byayo byera,
reka rero tubyisunge, tusome, tumenye neza icyo Imana yavuze, kuko ntacyo na kimwe iduhisha, byose biri mu ijambo ryayo. Uwiteka rero abane natwe kandi adukomeze muri ino nzira yo kumenya ko icyo yavuze ari icyo kwizerwa. Haleluya. Umwami Yesu abane namwe mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.